Yes, yini box to boxing isa tanu tuba turi muri gahunda zo kugira ngo turi muri weekend tubara rike turebe ibyabaye kwa gatanu ndetse n'ibiri bukurikira muri weekend kugira ngo abantu bamenye gahunda ziba zigiye kuba zikurikira kugira ngo weekend zarangiye abantu bari updated none no kuzi tureba rezi yabaye kandi tuzaba twabwira muri half time TV turi kumwe na n'umutumirwa n'ubundi na Isaac Kuradusenge tugiye kuganira kuri tugiye kumubaza noneho kugira ngo abantu bagende bagira ubusobanuro babona kugira iyo ngingo Isaac reka twakire murakoze cyane tuganire byo biba ari byinshi cyane nawe wabonye umwanya rawo rakegera cyane hanyuma Isaac champion ageze ku munsi wa gatatu mu mikino yindi igomba kuba uko ari umunani hamaze kuba umwe w'umunsi wa gatatu hanyuma ubwo ni imikino yabaye y'umunsi wa mbere n'umunsi wa kabiri warayirebye tugira ku munsi wa gatatu ni champion abonye gute approach ayo ibonye gute ya ni champion umuntu yavuga ko yatangiye neza nubwo navuga ko ku ruhande rwanjye kugera ku munsi wa gatatu uko twari twiteguye abataka twumvise mu makipe atandukanye asiko twayababonye ku munsi wa mbere habonetse ibitego 18 umunsi wa kabiri haboneka ibitego 9 urumva ko bisa naho byagiye hasi ku munsi wa gatatu umukino wa mbere utangiranye ibitego 4 ugiye kuri ritime y'uyu munsi uburyo utangiye ushobora gutangira kubara ese ya makipe nibura ngereranyije mu mikino 7 isigaye mu mikino 5 isigaye 6 dushobora kubonamo hafi hejuru y'ibitego 15 ugende kuri ritime y'uyu munsi navuga ko ku rw'ubusatirizi uko shampiyona yatangiye burya juri nimwe ibitego 9 wende reka dufate ku munsi wa kabiri bigaragara ko amakipe yarimo yugarira cyane ubusatirizi butaka kandi kimwe mu bintu bya mbere biryoshye umupira nuko amakipe aratsinda ibitego bataka barimo baratsinda ibitego ari nabyo ku ruhande abafana bashaka umunsi wa mbere nta cyatuguranye kubera ko amakipe yarimo yigana hari abakinnyi bari bahuriye mu kibuga bwa mbere umunsi wa kabiri navuga ko nibwo watunguranye gusa agresivite cyangwa se ubukana bwa shampiyona kugera uyu munsi ntabwo turabona haba kuba mediateur inshuro nyinshi usanga amakarita arimo agenda acaracara navuga ko shampiyona yo ahigeze nibyo ngibyo ariko iby'abantu bari bayitezemo ntabwo ku ruhande rwanjye nigeze mbibona njyanye n'uburyo bwo gutsinda hanyuma ikipe ya Kigali ni umwe mu makipe yaguze abakinnyi benshi ni ikipe numero twa igikombe cy'amahoro 2019 ni ikipe igura ubwo yerekanaga abakinnyi bano ravuga ati Ice Kigali irazimara Ice Kigali kuri ubu ifite amanota 2-9 ni rezilita ihamanye n'ibyo abantu bavugaga iri gusinyisha bimeze gute we uheza kubibona gute ya umusaruro wa Ice Kigali wo nta uhabanye n'ibyo abantu bari biteze amanota 2 mu mikino 3 ubwo ni ku 9 navuga ko kuri Ice Kigali kimwe mu bintu bya mbere byayigoye uburyo fixtures cyangwa se imipangire yayo kuva kuri Pro Line umukino ubanza ndetse no kwishyura ukajya kuri Rayon Sport mu gikombe kuri Super Cup ukajya ku mukino wa mbere wa shampiyona APR ukajya kuri Rayon Sport muri shampiyona bagatsindwa kuri Ice Kigali sorry kuri Bugesera bakanganya navuga ko kuri Ice Kigali hari abakinnyi nka central defense yayo were ku kino wa Pro Line wo kwishyura Ndayishimiye Eric Bakame ajya mu izamu kugera uyu iyo kipe yakoresheje ko nta cyahindutse uretse Faruku uyu munsi uboneka naho kuri Ice Kigali n'imyange kipe ubona ko irimo irahinduka hamwe na hamwe ariko nka central defense yayo irananiwe icya kabiri umunyezamu wa Eric Bakame aka kanya navuga ko ari muri meforme mu mikino 5 ibitego 9 nduvuga uti iri ni ikosa ry'umukinnyi ku giti cye we tubonye mu kanya kuri match nawe yari afite utudeshe technique twinshi igitego cya kabiri bamutsinze ni handi yagombaga guproteja umukinnyi mugenzi we arikaje naho bimunaniye navuga ko kuri Ice Kigali muri iyi mikino 3 bamaze gukina shampiyona ibitego 5 binjizwe ibitego 4 binjizwe batsinda ibitego 3 urumva ko attack yayo ntagari y'abantu bari ikindi kandi navuga ko n'umutoza Eric Nshimiyimana ataramenya imikinire y'abamediateri be navuga ko ahandi ikinge ni kuri Haruna Niyonzima ubona ko ikipe nk'uko bagiye tunabibona Haruna Niyonzima ari kuzenguruka ikibuga cyose ugasanga niba batara ku mukinnyi harushaka kuyifata ugasanga abakinnyi babiri baregeranye ikipe yabambura baro ugasanga ari igice kinini kirimo ubusa ugasanga ari ibyo nabyo birakora ku mikinire y'umutoza Eric Nshimiyimana niba ikipe irimo ibitego byinshi ntitsinde byakabaye ibitego byinshi ariko nayo yinjiza ukurikije abataka ifite hanyuma ubwo igisubizo kiraza kubikira kuko n'ubundi ikibazo bafite n'undi gukomeza kubaho cy'abanyamahanga ndetse n'abakinnyi batari
muteze imitaraza igisubizo kiraza kubikiye ko championat yinikije ya igisubizo afite iminsi 3 y'ikiruhuko kugera ku munsi wo kwa kabiri rimwe na rimwe kubakinnyi bibari ngombwa gutekereza kongera nabo ku ruhande bakitekerezaho ku giti cyabo bakitekereza bakareba se situation turimo turivamo gute equipe yacu n'ikibura n'iki twongera guhuza navuga ko kimwe mu byari buze gukora ukurikije nk'abatakanye uyu munsi Esombe Patrick n'umukinnyi mwiza kandi unagize uruhare mu gakabikiriza n'umwanya mwiza kugira ngo amwinjize mu kibuga twongere tubone Eric Martel abasore tatatu baze kubona ko abasore bakomeye cyane yakagombye kubaha umwati mediange defense yange gaze nabi bitewe nuko wenda nabakinyi batamenyeranye wase nibo nkoresha umunsi ku munsi burya amahirwe nuko ubufite ikipe ya mbere ibanzamo ariko rimwe na rimwe nafata umwanya yongere iyo introduce cyangwa se ukibuga Bate Shamil Robert nubwo waba umunsi umwe akirengagiza ko ari umunyamahanga bishobora kumufasha kubera ko imikino 5 ibitege 9 bikomeje kugenda bizamura kandi bigendeye kuri ritime kugera nko ku munsi wa 7 wasanga ibintu bikomeye birumvikana effectif ushobora kuvuta ne effectif ni narike irimo abanyamahanga benshi abona ko nawe biri buze kumugora akujera situation y'iminsi 3 ya mbere ya champion dusoza Bugesera ni ikipe yaguze nayo yaguze abakinnyi bafite mu mikino 3 bafite amanota 4 n'irezilita ihura mu mikino 3 n'irezilita ihura n'ukuntu baguze cyangwa kuri ubu bibona gute navuga ko abakinnyi baguze na rezilita amanota 4 ku manota 9 ntabwo ari rezilita mbi wenda ukurikije uko abandi bahagaze ariko ni ikipe y'abakinnyi batatu ushobora kuvuga uti ndagura nubwo wagura abakinnyi 15 ariko kuri ikipe ya Bugesera nta effective yongera uyu munsi wenda bari bafite ikibazo cyo kuba ntaza pi bafite kongeraho master ndetse na Peter Otema wabonye ikarita y'umutuku ku mukino waheruka wa APR ariko ubaze nyuma yabo ngabo n'abari mu kibuga ninde wasimbura ninde wajya mu kibuga ninde wavuga ngo nyuma yuko wenda urugero Francis Mustafa mu kibuga cyangwa se Rodrigue avuye mu kibuga ninde wundi uri bujyemo agakora ikinyuranyo navuga ko kugura baraguze ariko gukora ikipe ntaki ikipe ntayo barakora iyo ishobora kubona rezilita mu minsi 3 cyangwa 4-5 ariko kugera ku munsi wa 5 wa 5 biragoranye ko yaba igifite rezilita kubera ko hari abatangira guhuramo n'imvune niba ubona uyu munsi havuyemo abakinnyi babiri rezilita itangira kugaragara ntekereza ko nabo muri phase retour babonye umwanya dore ko banatanze abakinnyi bakeya arasabwa kongeramo nibura abandi bakinnyi nka batatu ariko abakinnyi bazima bashobora gukora ikinyuranyo reka tumushimire rero ni Isaac Rodisenge ni umunyamakuru w'imikino wundi kuri Keti Radio mwana mwumvisha cyane kuri Authentic ariko ubu ngubu akaba ari kuri Keti namushimira cyangwa se kuri analysis aduhaye azakereka tugushimire cyane sada